gukurikirana ikiganiro Shalom Gospel Show kuri TV1. Nitwa Clapton Mugisha Emmanuel Enjega Big Size nkaba nkunda ikiganiro Shalom kuri TV1 uko niko twivuga twebwe. Shalom Gospel Show. I'm the first fan w'ikiganiro Shalom Gospel Show. Celebration 2018 nkuko nakomeje kubibabwira. Iki ni ikiganiro Shalom Gospel Show kiba kibabereye ahantu hose kugira ngo dusangize abakunzi b'indirimbo zihimbaza Imana, abakunzi ba gospel, abakristo muri rusange, kugira ngo bakomeze kumenya niki kiri mu kuba mu gihugu cyacu bijyanye no kwidagadura, bijyanye no kwishima. Turahababereye guhera isaha kugeza aho show cyangwa concert iri burangirire. Muri kumwe nanjye Becky ndetse ndaza kwandi kumwe na big team ya Shalom. Aha turi kumwe n'umuntu mwamenyereye mu kuramya Imana witwa Big Easy Gentil. Nawe ari hano yitabira Easter celebration. Of course turi hano kuri parking ya Stade Amahoro. Wakwibwira abantu bakuri iki kiganiro Shalom Gospel Show? Nitwa Big Easy Gentil. Namenyekanye ku izina rya Kipenzi. Kipenzi. Ubusanzwe uri umuhanzi. Yandi umuhanzi. Umaze kuririmba indirimbo zingahe? Zirenga 10. Amaze kuririmba indirimbo zirenga 10 nyinshi cyane mu ndirimbo nyinshi. Uyu munsi Kipenzi witabiriye igitaramo cya Pasiya Bizimana uje gushigikira umuhanzi mugenzi wawe. Niki wabwira abandi bahanzi bashobora kutaza kuboneka uyu munsi? Ngira ngo nta utaboneka ngira ngo aravuze ati ndabizi yuko abantu bose bari buboneke, nta muntu utari buboneke. Niki noneho we expectinga muri industry ya gospel uyu munsi muri concert? Niki wumva witeguye cyangwa se uvuga uti iki kintu cyo gikwiye kuba? Niteguye kuramya Imana n'umunezero bibuze kuba hano hantu. Pasiye agenda azana abantu batandukanye. Uyu munsi atuzaniye Snatch kuva mu gihugu cya Nigeria. Ariko se birakwiriye yuko twajya dutumira abandi bahanzi bo handi cyangwa dukoresha biwacu Rwanda gusa? Nge numva ku giti cyanjye nta kibazo kuko nubundi n'abanyarwanda hari abakozemo, hararuze guperforminga, numva nta kibazo. Aha turi kumwe n'abandi batumirwa hano twifuza kugira ngo tuganire nabo, batangira batwibwira. Hello, amazina yanjye ni Atete Gael. Emmanuel Agashagaza. Aha, uyu munsi muje muri Easter celebration. What is your expectation, guys? Well, uno munsi expectation yacu nuko tunezerwa, tukishimana na Passion, turaririmbana, tukabona na Snatch, mbese tukagira Easter hamwe, tukanezerwa hamwe. Aha, uyu munsi Pasiya Bizimana azanye Snatch. Waje kureba Snatch gusa cyangwa nabandi bose uraza gufatanya nabo? Oya, uno munsi tuje kureba Passion, tuje kureba Snatch, Israel, Uwimana, bose. Uyu munsi Pasika mwayijije mute? Twagiye gusenga mu gitondo. Twari dufite culte mu gitondo dusengera i Masoro, ARC. It was very good. We enjoyed it. Uyu munsi ni Pasiya Bizimana utuzaniye Snatch. Ubyumva kuyihe level cyangwa ubyumva ku kihe kingano kuba batera imbere batangira gutumira abahanzi bo mu bindi bihugu? Well, kuri nge numva ko ari intambwe nini cyane dutangiye kugeraho. Passion turamwishimiye cyane kuba ageze kuri iyo level, kandi tukaba twizera ko n'abandi nk'aba Israel n'abandi bose bazahamagara n'abandi kugira ngo dukomeze dutere imbere muri muzika. Numva bizadufasha cyane. Murakoze cyane, turabashimiye. Uyu munsi muje muri Easter celebration. What is your expectation? Ni igiki mwiteguye kabisa kubona hano mu muziki wo kuramya Imana no kwihimbaza? Icyo niteguye kubona byinshi, nka ukuntu umuhanzi Snatch arimba ubutumwa bwiza buri mu ndirimbo z'Imana,
imitima yacu igahembuka muri make. Muri make waje kwirebera Sinach gusa. Ntago Sinach gusa. Ndetse music yabo ndayikunda. Kureba ukuntu music ya urashaka gospel. kureba urwego nibura rw'abahanzi mpuzamahanga ndetse n'abahanzi b'iwacu. Ukuntu music yabo ijyanye muri gospel. Belinda, ni igiki uyu munsi witeguye? Urebye murambite ko gospel nyarwanda igeze ku rwego rushimishije, rero naje kwishimana nabo kuruta ntago mfite expectations ziri hasi because twitegereje kureba more surprises badufite. Aravuze ngo biteguye kureba more surprises aba bahanzi b'uyu munsi badufite, ariko ndabizi ugira ijwi ryiza. Turirimbiremo gato yaba indirimbo ya Sina cyangwa ya Pasiye cyangwa ya Mbonyi cyangwa ya Uwimana. Uyu munsi waje kureba duhemoka akapela gato ya cyane. Ngaye gripe ntago bishoboka. Ndabizi urwaye gripe baraza kubyihanganira. Indirimbo ya Sinach yihese ubwo. Wafashije aragufasha ririmba aragufasha. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Haya, nkuko mubibona hano turi kuri parking ya Stade Amahoro aho abantu barimo kwinjira muri Easter Celebration 2018. Turi kumwe n'umutipe hano wambaye neza cyane. I'm Columbus. Columbus. Izina riteye ubwoba Columbus. Ubusanzwe uri muntu ki? Ndumuririmbye daje kureba abandi. Uririmba iki indirimbo zisanzwe cyangwa Imana siraririmba. Indirimbo zihimbaza Imana. Columbus aririmba indirimbo zihimbaza Imana. Uyu munsi nawe ari mu bantu bitabiriye iki gitaramo ubona cyitabiriwe n'abantu benshi cyane hano kuri parking ya Stade Amahoro. This is Easter Celebration 2018. Columbus. Uyu munsi uraza kuramya Imana uyimbaza. Nicyo kinzanye. Mu mbaraga zawe. Uko tubishobojwe. Ni igiki wabwira abandi bahanzi batarahagera cyangwa se batari buze? Okay. Ni igihombo bari bugire cy'uyu munsi wagishyire mu bihombo by'umwaka. Ati mu bihombo by'umwaka abahanzi batari bwitabira igitaramo cya Pasiye Bizimana ati bagende muri cya gitabo bashyiramo ibihombo. Ariko twe tuba twaniguriye tickets. We know the artist invitation. So we are here to support our artists. Aravuze ati turi hano gushyigikira umuhanzi mugenzi wacu. Mu by'ukuri ntabwo ari invitation cyangwa ari kwinjirira ubuntu, twaguze ticket kugira ngo tumushyigikire tumutere ingabo mu bitugu. Ni igiki wabwira rero abanyarwanda muri rusange no munsi twizihizaho Pasika? Okay, Pasika niyo main purpose y'ubu Kristo, niyo meaning y'ubu Kristo. Iyo Kristo atazuka aba Kristo tuba turi meaningless. Tuba tudafite n'icyito, so no munsi dushimira Imana. Uyu munsi abanyarwandakazi badukurikiye turababwira gukunda Imana kuko iyo Yesu Kristo atazuka nkuko bivuze nta gisobanuro cy'ubuzima tuba dufite. Thank you, turagushimiye cyane. God bless you. Ndishimye cyane kubera ko ni ibintu by'ingenzi guhimbaza Imana, gutangira uyu munsi mwiza wo kwizihiza izuka rya Kristo tuza guhimbaza Imana. Usanzwe witabira Easter Celebration? Nsanzwe nyitabira. Kuri inshuro igarutse urumva ni rihe tandukaniro ushaka, n'iki we expectinga, n'iki ushaka kureba uyu munsi? Actually ndashaka kureba uyu mudamu Sinach cyane ko ni umudamu w'imbaraga ufite ubuhanga butandukanye. Twamumenye mu ndirimbo zitandukanye, Waymaker, The Name of Jesus, indirimbo nyinshi cyane. So niyo mpamvu nje kumureba kugira ngo ndebe ubuhanga bwe n'itandukaniro riri hagati y'abaramyi bo hanze n'abaramyi dufite mu Rwanda. N'iki wabwira abantu bakurikiye Shalom Gospel Show kuri TV1 kubijyanye na Easter Celebration cyangwa uburyo wizihije Pasika yawe uyu munsi? Icyo nababwira nuko nabari mu rugo babaza bakitabira kuko urabona ntago igikorwa nyirizina kiratangira. Nukuza tukishima tugahimbaza Imana hamwe n'ababaramyi bakomeye. Pasika uyu munsi yagenze neza. Wabonye abakiriya? Abakiriya babonetse cyane rwose. Uraza gutanga amaturo? Reka tubaze na mugenzi wacu mwitwa nde? Kubw'Imana Silas. Uwimana Silas. Kubw'Imana Silas. Utwaye moto igihe kingana iki? Myaka 7. Mu myaka 7 utwaye moto n'iki bimaze kukugezaho? Mu myaka 7 ntwaye moto maze gukuramo inzu na moto, natangiye nta moto mfite ariko ndayifite n'inzu
uyu munsi moto utwara ni yawe niki wabwira abantu bahoraho bagasenga bakavuga Mana akora igitangaza ariko badashaka gukura amaboko mu mifuka ngo bakore cyane abashishikariza no gukura amaboko mu mufuka bakora kuko ya wizeye ugakora amaboko mu mufuka ubigeraho icyo ushaka kugeraho nta kibazo uyu munsi iki gitaramo kigiye kubera hano cyabahaye abakiriya kabisa cyaduhaye abakiriya kubera n'umunsi mukuru wa Pasika kabisa abakiriya baboretse nta kibazo none se mwebwe ntago muri bugeraho mugaparika moto hanyuma mukaza mukataramana natwe oya abagenzi turakomeza tubatware kugira ngo babone ukuntu baza mu gitaramo cya Pasika ati turaza gukomeza dutwara abagenzi kugeza igitaramo kirangiye ndetse atubwiye ubuhamya imyaka 7 amaze atwara moto amaze gukuramo inzu ndetse moto atwara uyu munsi niye ku giti cye nkuko mubireba haruguru yanjye hari undi mugabo reka nawe tumubaze mwitwa nde yitwa Nirenganya Jean Paul uyu munsi Pasika wayijijije gute nayijije neza cyane ya mbere nziza uyu munsi hari Easter celebration cyangwa se kwizihiza Pasika turi kumwe n'umuramyi uhimbaza Imana Patient Bizimana ubusanzwe urasenga genda senga usengera he Baporoso asengera mu Baporoso ariko abantu bahimbaza Imana urabakunda urabizi indirimbo zabo urazizi ndabakunda cyane uyu munsi se nk'umuntu uparitse hano wazanye abagenzi ni igicyumvisho kidasanzwe ku bantu bari mu kwitabira Easter celebration nuko numvishe amakuru yuko hari umuhanzi wo hanze uri buze gutaramira ahangaha nkuko mubyumvishe rero abantu benshi bafite amatsiko y'umuhanzi w'icyamamare kuva muri Nigeria Sinach ahari buza dutaramira mu ndirimbo nyinshi zakunzwe ndetse zinakoreshwa mu nsengero hano iwacu turaza kuba tuhababereye tubabwira ibintu bitandukanye biri bubere hano kuri parking ya Stade Amahoro. This is Shalom Gospel Show on TV1. Keep in touch. I'm Becky. Kurikirana ikiganiro Shalom Gospel Show kuri TV1. Yewe nitwa Clapton Mugisha Emmanuel Enjega Big Size nkaba nkunda ikiganiro Shalom kuri TV1 uko niko twivuga twebwe. Shalom Gospel Show. I'm the first fan w'ikiganiro Shalom Gospel Show.